nongeye kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana. Umugisha w'Imana ube kuri mwebwe, ineza y'Imana ibomeho mwe mudukurikiye kuri channel yacu ya YouTube yitwa Mwenereka TV. Nitwa Evangelist Mbabazi, tugarutse muri wa mwanya w'ijambo ry'Imana, mwanya tuganiramo ijambo ry'Imana, tugasangira ibyiza Imana iba yampaye ko mbaganirize. Hanyuma mbifurije kugubwa neza, mbasabiye umugisha w'Imana, kandi Imana ihaze kwifuza kwanyu. Hari hashize iminsi tutaganira, ariko twagarutse tugiye tubane umwanya w'ijambo ry'Imana. Komeza udukurikire kuri Mwenereka TV channel yacu ya YouTube, ukande subscribe, hanyuma ukoreshe ya usangize abandi ijambo ry'Imana. Ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Uwo dukurikiye uri mu Rwanda, hanze yarwo, uri muri Amerika, uri mu Burayi, uri muri Afurika, ndagira ngo tusangire ijambo ry'Imana riri muri Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana 14. Turasoma duhereye ku murongo wa mbere wonyine. Haranditse ngo, ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana najye munyizere. Yohana 14 ku murongo wa mbere, ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Niko havuze, ntagarije ni Yesu arimo yivuga. Ndashaka tuganire ijambo rivuga ngo kwizera Yesu. Tutuganire kuri uyu muntu wavuze ngo ntiduhagarike imitima, kwizera Imana dalosi, ariko nawe tumwizere. Imana ishimwe. Uyu ni Yesu Kristo w'i Nazareti. Niye wabwiye abantu, arababwira ngo nubwo ibihe bimeze nabi, nubwo intambara zigoye, nubwo birayi byahenze, nubwo umuceri wazamutse, nubwo esanse, ariko arababwira ngo nimuhagarike imitima yanyu. Haleluya. Mwizere Imana na Yesu mumwizere. Haleluya. Haleluya. Uyu mugabo witwa Yesu naratangaye cyane. Nahoze nsoma amateka ya Yesu ntekereza uyu Yesu wavuze ngo ntiduhagarike imitima, elasi katapini mashadro ole fodre, umuntu uhangara kubwira abantu ngo nibahagarike imitima, bizere Imana ariko nawe bamwizere. Narashatse ni muntu ki? Naje gusanga Yesu yarabaye mu isi imyaka 33 n'amezi 4, ariko naje gushakisha nsoma ibitabo bitandukanye nsanga Yesu ntiyigeze yiga. Ariko igitangaza cyabaye nuko Yesu ajya abasha gukiza indwara zabaye karande. Imana ishimwe cyane. Uyu muntu witwa Yesu utarigeze wiga ubasha guhagarika indwara zabaye karande akazikiza. Uyu nguyu ni untumye ngo nkubwire ngo ntuhagarike umutima wawe, wizere Imana ariyo se, ariko nawe umwizere. Haleluya. Imana ishimwe. Uyu mugabo witwa Yesu, ndagira ngo nkubwire ibintu bitatu bikwemeza kwizera Yesu. Ibintu bitatu bikwemeza kumwizera. Icyambe dari nyifuzeho ni umuntu utarigeze yiga, ntiyagiye muri garidiyene ngo asome amashuri, ariko niwe muntu wahagaze abwira abantu ngo ntimuhagarike imitima. Nubwo imitima ihagarara bihari, ariko mwere guhagarika imitima. Imana ishimwe. Umurindi yaravuze ngo nubwo intambara iturusha twe gucogora, nubwo intambara iturusha twe gucogora, umvi mundu ziravuze aranesheje. Nubwo intambara iturusha twere gucogora. Ziniminifo. Uyu Yesu niwe muntu utarigeze wiga kuvura indwara z'amagufa, ariko abantu barwaye imigongo yabaye karande Yesu arayiteranya ikongera ikaba mizima. Imana ishimwe. Hari umugore umwe w'ahantu hitwa i Musanze ku Muhoza, kuri ADPR Muhoza,
baduhaye amateka y'ukuntu yari amaze igihe kirekire cyane yararwaye umugongo waracitse. Kwa muganga baramusezerera bavuga ngo itahire, byarangiye ntibizakunda. Amara imyaka myinshi ntibuka, aryamye ubuzima bwaranze. Elasika ya dobre, ariko igitondo kimwe aza kumva ijwi rya Yesu riramubwira ngo haguruka ndagukijije. Imana ishimwe, uyu Yesu ubasha gukira indwara zananiranye. Yambwiye ngo nkubwire ngo ntuhagarike umutima wawe, wizere Imana na Yesu umwizere. Uyu Yesu ugaburira abashonji, aya masaha akunumyeho arambwiye ngo ntuhagarike umutima. Enema alola si cadre, wizere Imana ariko na umwizere. Uyu Yesu utarabashe kugera muri Galidiyene, utarize Nasari, utarize Mido, ariko abasha kuvura indwara z'umutwe zabaye karande. Yesu abasha kuzikiza. Hazome nashimwe Uwiteka. Uyu mugabo wo hejuru witwa Yesu arambwiye ngo nimubwire ngo ntuhagarike umutima, wizere Imana nawe umwizere. Hepfo aravuga ngo mu rugo rwa data hari amazu menshi, turamushima. Abakodesha nimwihangane, mu rugo kwa data hari amazu menshi, turamushima. Abadafite uko babayeho nimwihangane, mu rugo kwa data tuzabaho tudafite ikibazo. Yavuze ngo nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nawe mumwizere. Haleluya, Imana ishimwe. Nigeze kubwira abantu ko iyo umuntu yizera Imana, Imana imuheka. Narababwiye ngo iyo wizera Imana, Imana iraguheka. Niyo mpamvu umurimbyi yavuze ngo duhetswe ku mugongo, duhetswe ku mugongo n'Imana. Guhetse ku mugongo ntacyo uzaba. Iyo wizera Imana igushyira ku mugongo ikaguheka, kuko uba konegite n'Imana. Haleluya. Kwizera Kristo biravuga ngo hahirwa umuntu wizera Uwiteka, wiringira Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Uwo muntu ngo ameze nk'igiti gitewe hafi y'amazi, ngo amababi yayo niyo yacyo ntiyuma, ngo no mu gihe cy'amapfa havuye izuba ryinshi. Talasi de bone fodre, iki giti gihora gitoshe. Bibiliya yavuze ngo uyu muntu icyo azakoraho cyose kizamubera cyiza, niko Bibiliya yavuze. Ingingo ya kabiri, ikwemeza kwizera Yesu. Amen. Yesu ngo yigeze kuba yibereye i Kaperinawumu, aza kumenya amakuru yabereye ahitwa Inayini, mu mudugudu w'Inayini. Amenya ko ngo harimo umugore wari umupfakazi ariko afite umwana w'ikinege. Hanyuma ngo uwo mwana aza gupfa, apfuye bene wawo bati tugomba kumushingura, ukatuvira mu mirima kava mu byacu. Muzi ko kuva na kera iyo umugore yabaga adafite umugabo cyangwa se atarabyaye umuhungu ntiyabaga yemewe muri uwo muryango. Ariko umugore ngo yinginga Imana. Alola si talabre shalazi. Umugore yinginga isumba byose. Imana ishimwe. Umugore yinginga ivuga bikaba. Umugore yinginga itegeka bigakomera. Umugore yinginga ivuga. Nawe nugera mu ntambara uje winginga Imana. Nugera mu kaga uje winginga Imana. Hari Imana itameze nk'abantu. Hari Imana itameze nk'abantu mama. Charlotte tasi kadrone papa, hari Imana itameze nk'abantu. Mushiki wanje, hari Imana itameze nk'abantu. Ubwo buzima bwanze bibwire Yesu, iyo mibereho yanze bibwire Yesu. Ongera umwizere. Yavuze ngo nimuhagarike imitima, mwizere Imana ariko nawe mu mwizere. Nubwo intambara zikomeye ntutinye, nubwo amakuba yaje, haloti tasika. Imana irambwe nkubwire ngo wihagarike umutima, izo manza zaba zakunaniye, ibyo bintu byanze kurangira, Uwiteka aje kubirangiza, niko atangaje. Elasika edo. Yesu ngo yari yibereye Imana ishimwe, ngo yari yibereye i Kaperinawumu, amenya amakuru ari kubera Inayini.
kandi na yini kuva Kaperinawumu uji na yini ngo hari urugendo rw'iminsi ibiri nibura kugira ngo hagere. Yesu ngo abona natinda azasanga umwana baramushinguye umugore baramwirukanye mu byabo. Yesu akora urugendo rw'iminsi ibiri aho kugira ngo rugende iminsi ibiri. Yesu ngo afata umwanzuro wo kugenda majoro, aravuga ngo reka ndare ngenda majoro kugira ngo ntabare uyu mugore, reka ndare ngenda majoro murize mu muhango wo gushingura uyu mwana. Ndagira ngo ngutangarize ko impamvu utapfuye Yesu yagiye amajoro kugira ngo gutabare, impamvu bya bindi byemewe rugiye kumwara hari amajoro Yesu yagiye ngo kurengere. Elati tadrore, ibuka cagegere zifunguye Yesu yagenza amajoro kugira ngo udafungwa. Ibuka cyaje ugiye kumwara Yesu yagenza amajoro kugira ngo udaseba. Iruka wa ebifosi grere, ibuka wa munsi ibyawe birangiye Yesu akagenda amajoro kuri finali ubona biremeye. Uwo Yesu wakoze ibyo wakansorinze kumwara, Yesu wakansorinze kimwaro cyawe, Yesu wakansorinze kimwaro cyawe yambwiye ngo mubwire ngo nimo ntuhagarika umutima wawe wizere Imana nawe umwizere Imana ishimwe. Turamushima Yesu, hari amajoro yaragenda amajoro. Niyo mpamvu muri mbyavuze ngo Yesu ntiyaryama twashira, Yesu ntiyarasinzira twashira, tuba twaramwaye. Impamvu uriho Yesu hari amajoro yagiye, impamvu utapfuye Yesu yagenza amajoro akasoringa umuhango mubiko ubuzima bwawe, impamvu utamwaye Yesu yagenza amajoro akasoringa ikimwaro kubuzima bwawe. Niyo mpamvu utasebye, ibuka wa munsi Imana yagutabaye, ibuka wa munsi uziko ibyawe byarangiye, ibuka wa munsi rubanda rwagutaye, ibuka wa munsi abantu bakuretse elalo tipi ni madrere, ibuka wa munsi bene wanyu bagutaye uziko ugiye guseba. Yesu araza arahagarara akasoringa ikimwaro, umugambi wo kumwara awurizamo. Ibuka cagihe ibyawe byarangiye uri kwa muganga urwaye ubona nta buzima ufite, Imana ikigaragaza etandasika. Uwo mugabo Yesu wakoze ibyo ngiye ibyo yambwiye ngo nkubwire ngo ntuhagarike umutima wizere Imana ariko nawe umwizere. Uwakoze ibyo arakora n'ibindi, uwakoze ibyabanje arakora n'ibya kabiri. Umuririmbyi yaravuze ngo Mana wadutabaraga mu minsi ya kera ariko nanone uzaturengera. Shalopita la costiti fodene, tugeze kugupfa. Haleluya, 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 haleluya. Haracyari ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa kizongera gishibuke, kizongera gishibuke, kizongera gishibuke. Iyo ni ingingo ya kabiri ikwemeza kwizera Yesu. Imana ishimwe. Dore ingingo ya gatatu ikwemeza kwizera Yesu. Ngira ngo nsenge Imana. Umunsi umwe Yesu ngo arimo atembera agenda, ari mu nzira arimo kugenda ngo agera ku irembo ry'intama ku kidendezi Betesayida. Ngo hari ku irembo ry'intama niho bakunda bavomeraga amazi, iri ntama zashokeraga amazi yo guha intama. Yesu ngo ahageze dalasika, uyu mugoro wa Yesu atembere ku buzima bwawe, wowe unyumva uyu mugoro wa Yesu atembere iwawe. Ngo hari ku irembo ry'intama Yesu ngo ahageze, ngo hari kidendezi abagaha barwayi, ngo hari amabaraza menshi aya banyunyutse ay'impumyi ayiki. Yesu ngo hasanga ikirema, ngo hasanga umuntu wari umaze igihe kirekire aharwariye imyaka myinshi 38 ariko kidendeza aharwariye. Uwo mugezi ngo amazi yasaga ahinduka rimwe mu mwaka, ngo ya mazi yihindurizaga umuntu wajyaga muri ayo mazi niwe wakiraga. Ngo hari abantu benshi Yesu ngo hageze hasanga umuhungu aramubwira ngo niko. Yesu amusanze amenya ko amaze igihe kirekire cyane arwaye. Ala lote lasika, uyu mwanya Yesu arakubonye amenye ikibazo ufite, uyu mwanya Yesu arakwitegereje amenye ko amaze igihe kirekire umugaye, uyu mwanya Yesu arakubonye amenya ko warumaranye.